Yeah, okay, ni story time, reka twicare tuzibare, apana izandabaga ngunda cyangwa bakame. Nkumbi Aline sana aririmbira itorero, acyambara amarumbiya utanabona ibibero. Nkumbiye Philipita kera akiri umusore, ajya gusengera umukunzi mu barokore. Gusa ubu ni muzehe utarigeze umugore, ni mu muhaga reka uyu musaza mupowe. Njya nkumbura Yago asohora Suwejo, yabaye hit ikinwa henshi mu matempo. Izayikurikiye zabigize zero, na ere wazikoraga ubu yazisibye nk'ejo. Njya nkumbura P akatira Veronica ngo abonye umwana ukeye nka Bikira Mariya. Gusa ikibabaje, Maji yarereye iniga hanze hanjye, arumva ngo yarongoye karashika. It's a story time, reka twivugire bro. Njya nkumbura agapfizi atari yongoza ijipo. Nkumbuye Yanga na za nkumi z'inyakariro. Nkumbuye na Jay yanuje gukunda umurimo. Life ya Tough Gang, barara ku ikarito, bagipusha inyonga street, bibera ghetto. Ku myaka 7 y'amavuko numva amaganya, hari mfite amakuru no mu ijuru ni kabaka. Njya nkumbura Kiyovu igitwara ibikombe. Njya nkumbura Meroda kiba mu bukode, social media zitaravubura inote, tukibyiniza impara, muzika ikira na loge. Ni story time, reka ngaruke tubasebye, tuvuge byose, reka umuceri tuwumene. Nkumbuye Safi na Jidite mu rukundo. Nkumbuye Karahanyuze, apani y'imisundo. Nkumbuye kera pasiteri atarya ibyana, atiyoberanya, atajya apfa gukora icyaha, agifite agakiza, cyikorera Imana. Gusa aho bigeze nta muryango adakomanga. Abapadiri nibo bari gupusha ganja, yanakuritura akabona ifaranga. Mu mihana bagiye bafite abana bafasha buri nkumi iyo babonye iri gusamba se bagasa bakaryana. I just wanna say, buri saha bakora ibyaha, bakabishinja abakoboyi ku mihanda, bugacya bajya imbere kwigisha iyobokamana. Abarokore birirwa banywa rikoro, bafite kime mu guteza imbere Skol, ngo kunywa nyinshi bamenye ko ari icyo cyaha, ngo ariko usomye gake ntabwo byababaza Imana. Ndashaka kumenya The Black na twa duhigo, ndashaka kumenya amajina y'amafirigo. Next time nzagaruka nkomerezaho story z'ababire benshi, nazo nzazivugaho.